Wagiye kabura ibijumba, imboga zihiye. Urakabura umuceri, igishanga cya Rugarama kirimo amazi. Barakarya ifiriti yonyine, umuceri barabuze. Unkoze mu ruhare, niko sha. Urakarira ibijumba kandi amata ari ku ruhimbi. Nkabirisha imboga. Nkabirisha imboga. Imboga si imboga, imboga uzikuye. Imboga mu gishanga ni zeze. Urakabura imboga akarima k'igikoni gahari. Nkajya kuzihaha mu isoko. Nkajya kuzihaha mu isoko. Mu isoko se ukorera angahe? Ayo nkorera yose zavamo. Are, ayo nkorera yose zavamo. None nintakora, umugabo wanjye azakora amani. Umugabo wanjye azakora. Ariko di mwaratsinze, uzi ko mwatsinze? Twaratsinze, twaraniyamama. Niko mwaratsinze. Urakibuka agapfukamunwa, korona yahunze. Arewe, ntabwo nkeneye kurara muri stade sha, barakubeshya agapfukamunwa. Muri stade se uzararamo ari ndagukingurira? Arewe, ngakureho rero, bafate banjyane muri stade, never. Bagufate kubera kumva nabi kwawe. Kumva nabi se? Amatwi ameze nk'ay'ingurube, urabona tumva? Dore ngaya. Ufite amatwi ariko ntiwumva. Dore ngaya, ndayafite, arumva, arumva. Ushobora kuba uyafite ari ay'umurimbo. Ari ay'umurimbo? Abaye ari ay'umurimbo nayakubita, cyangwa nayakubita. Dore ngaya, nayakubita akajya yumva. Agakubita umunwa mu ishuka, uriko uratuka uko ari inyama. Kanyerere muri beneri utore 100,000. Urakanywa mitsingi, byeri iteretse hariya. Iteretse hariya hasi, uzaba wayihashye. Ese uzabona negamiye gutya, ngaramye meze gutya, ikofi shaba harimo akantu, igiceri kiba kirimo, igiceri kiba kirimo. Ntabwo rero guhaha mitsingi se byananiye. Ubu rero wakoze ikofi, wasanga nta n'akantu yibereyemo. Sibyo, no gukora ikofi nakoze iba, urabona nakoze ibaba, ntanagura. Ugiye kuguruka amashyi y'inyoni. Nakoze ibaba ntanagura. Mu gukora ibaba nyine. Uraguruka se uri inyoni? Iki? Subiza. Usubize. Uraguruka uri inyoni? Subiza, singiye. Ese ko ndeba wambaye rinete mu mutwe, bikanze ko ari ingofero? Izi se, izi? Ni sitire se? Nta nubwo uri n'umusitari, baramubona. Umusitari se hasi ubundi wazambara gutya? Kare kose se. Urambona gutya? Kare kose se, kuki ibyo bizakuyobera? Urambona gutya? Ndi kukubona gutyo nyine. Ubu se ubundi wambona cyangwa uri kureba mo hano? Uranduzi se? Nakubonaga hirya. Hasi ubundi. Ntukibona, wagiye urya imboga ukaba. Urya imboga. Anywa amazi, inzoga zawe. Uratukana ko wanze uri amatara bagifite rero mama. Mbabarira, mbabarira, mbabarira. Ntabwo. Wambwiye ngo ndakabona bazari bakarya inzoga. Oh, yewe sha, imbetezi koko se? Bakarya imbetezi ari iz'abagore. Urakarigata isafuriya, ibiryo babimaze. Ashyushya amazi. Gashyushya amazi se? Urakagura gaze kandi gaze ihari. Bacana amakara. Bacana amakara. Urakabura ikibiriti kandi ukeye, wayacanisha iki se? Ajya kurahura. Ujya kurahura, barakakima umuriro. Nkajya kuri Agura ikibiriti, urakajya kukigura, nurangiza bakiguhe wisakubura yishyura. Bakankupa, gukopa biremewe. Bakagukoropa. Bakankupa. Gukopa. Bankupa, bampa ideni. Baguha ideni, si ideni, konti. Ideni riremewe muri butike, nta mugabo utikopesha. Urakagenza ibirenge kandi abamotari bahari. Agenza ibirenge. Eh, Ntakambaye inkweto ko tugura make. Bambaye inkweto se, bambaye inkweto. Inkweto ntazambara mu birenge. Ariko se reka ngubaze. Gusa ndagusubiza. Iyo telefone wayiguze angahe? Ayanjye nkuye mu mufuka. Ukuye mu mufuka? Wakoreye he? Dore ngiye urayigura kare kabiri. Ni akabiriti nyine, narigize ngo Dore ni ngereka telefone. Dore. Ubundi ni Dore. akabiriti. Dore kare. Urakitabira kuba kabiriti nyine. Dore. Telefone Oya, dore zigura make. ngaka, dore ngaka kabiri. Ni akabanya akabiriti kawe. Kabiri kanjye, dore ngaka. Umuntu w'umugabo atunga wajya utunga telefone. Dore iyi si. Wajya utunga telefone, ntutunge ikibiriti. Si alo. Ubundi kuki witabira kuri telefone? Oya, iyi ngiyi erega, iyi ngiyi no muri Amerika yahamagara. Eh? Iyi ngiyi ntiyahamagara na Kimironko. Igiki? Iyi telefone, iki kibiriti cyo nticyahamagara na Ngaho, ngaho, ngaho. Noneho reka duhamagare twumve, eh? Reka. Alo? None se Ntabwo bashobora guhamagara Kimironko. Ni wowe usoma.